Reka mbashimire mu mwese mudahwema kutugaragariza ko mudukunda ndetse munadukurikira hano kuri 5M TV 1. Rero nukomeza kubana na 5M TV 1 mu bikorwa bya buri munsi ndetse udutega amatwi. Ndatekereza ko kandi ndahamya nashidikanya ko uri buze kugubwa neza. Na makuru rero agenda avugwa muri showbiz hirya no hino abayiri bavuga cyangwa se acicikanwa ku mbuga nkoranyambaga, turaza kubabwira ko kandi Kieri anti wa Miss Naomi agiye kuba akora ubukwe. Nanone turaza kugaruka kuri aya mafoto Darina yasangije abamukurikira kuri Instagram. Nanone turaza kugaruka kuri uyu Mutesi Jolly wongeye kuza kuba agaruka mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Nanone muri iyi nkuru yacu turaza kugaruka kuri uyu Muheto Divine Miss Rwanda 2022. Tugatinze rero, reka tuze tubaramburira iyi nkuru. Byari ibirori byo gusezera Kieri uyu kari rero waje kuba akora ubukwe. Ni anti wa Miss Naomi ugiye kuba akora ubukwe. Tudatinze, reka twigire kuri iyi nkuru ya Kayumba Darina. Uyu Kayumba Darina murabizi, nawe yaje kuba yamamaza kuba Miss 2022, ariko aza kuba ahigikwa n'uyu Muheto Divine. Uyu Miss rero Kayumba Darina yaje kuba asangiza amafoto abamukurikira ku rubuga rwe rwa Instagram. Ni umukobwa utaragiye agaragara cyane, gusa ariko yagaragaye muri iri rushanwa rya Miss Rwanda binarushaho kugenda yigarurira imitima y'abantu benshi cyane. Naho mu gihe gito amaze amenyekanye ku rubuga rwe rwa Instagram, akurikirwa n'abarenga 162,000. Naho we akaba afrowinga abantu 258,000 kuri posti ze nkeya 107. Uyu Kayumba Darina rero, nk'uko mwabibonye muri kava y'iyi nkuru, hari amafoto meza cyane yambaye imyenda y'umutuku yayasangije abantu. Gusa kuba yayasangije abantu ntari yo nkuru, ahubwo inkuru ni ibitekerezo abantu bagiye batangaho. Hari ibitekerezo nka Muheto Divine nawe yagiye atanga ibitekerezo kuri iyi foto. Gusa ni foto yari hamaze igihe gito, yari imajije kugira like 16,428. Ni ifoto yavugishije abantu benshi cyane. Nk'uwitwa Karuriza, nk'uwitwa Kieri ya Ruzindana, nawe uyu mukobwa muramuzi. Kieri ya Ruzindana yahise avuga ati, se ukuruta asate? Kayumba Darina nawe ahita amusubiza n'udustrika tw'imitima twinshi. Naho uwitwa Kieri Ndahiro nawe yahise yandika ngo proud sponsor. Nanone uwitwa Iyamujiste nawe yahise avuga ngo red look good on you darling. Ni ibitekerezo byinshi rero bagiye batanga, ariko ntago nareka kubasomera ibitekerezo ntababwiye ntabasomeye iki gitekerezo cy'umuntu witwa Igihugete. Yaje kuba agira ati, uri mwiza koko, wow. Naho Kayumba Darina nawe ahita asubiza ati, ndi mwiza 100%. Ni strika yakoresheje 100%. Ibintu yaje kuba aryoshya imbuga nkoranyambaga, yaje kuba aryoshya Instagram. Naho uwitwa Charles Gatambira yaje kuba avuga ngo wow, ashyiraho n'utumenyetso tw'imitima. Ni benshi cyane rero bagiye bagira ibyo batangazaho. Nk'uwitwa Nini Weine Official yaje kuba agira ati, uzi ko ntari nzi ko wakambara ukaberwa nk'umwari we, aza kuba atangara cyane. Ni benshi. Uwitwa Kayumba Jean Pierre yaje kuba ashyiraho utumenyetso tw'umutima.
Tudatinze rero reka twerekeze kuri uyu nshuti Muheto Divine ariko tutarava kuri Kayumba Darina nukubabwira ko yaje kuba aryoshya imbuga nkuranyambaga kuri aya mafoto yambaye imyenda y'umutuku yaje kuba asangiza abamukurikira icyo wamenya kuri uyu Kayumba Darina nawe yaje kuba yiyamamaza kuba Miss Rwanda mu mwaka wa 2022 akaza kuba ahigikwa cyangwa se atwarwa ikamba n'uyu nshuti Muheto Divine rero reka nanone tudatinze twirase kuri uyu nshuti Muheto Divine tuza kubijyanisha n'iyi nkuru ye na Mutesi Jolly murabizi ko nkuko byakomeje kugenda bivugwa ko uyu Mutesi Jolly yohereje uyu Muheto Divine ngaze afate amajwi amwe yafungishije Prince Kid uyu rero Muheto Divine ku rubuga rwe rwa Instagram aho akurikiranwa n'abarenga 190,000 afrowing abantu 420 kuri post ze nkeya unashinjwa kudapostinga hano kuri kuri Instagram aho afite post zigera kuri 47 mbere yuko tubaramburira iyi nkuru imvugwaho neza nawe hari ifoto yaje kuba asangiza abamukurikira ku rubuga rwa Instagram nawe yaje kwivugisha abantu benshi gusayo ntabwo tugiye kuyitindaho reka tubabwire ko ubu Prince Kid urubanza rwe ruri hafi gusomwa ni ku tariki cyangwa se ari hafi kongera kuburana emprise ntago ari ugusomwa ahuko ni ukuburana n'ubushinjacyaha kuko ni urubanza rw'ubujuru ubushinjacyaha bwarajuriwe kubw'uko yarekuwe hari andi makuru avugwa ko kuba ubushinjacyaha bwarajuriwe uyu Mutesi Jolly abifitemo uruhare ndetse na nshuti Muheto Divine ese ngo inyungu baba bafitemo yaba ari iyihe ngo uyu Mutesi Jolly yashatse gutera kudeta cyangwa se guhirika uyu Prince Kid ngo Mutesi Jolly abari gusigarana iri rushanwa nanone kugira ngo uyu Mutesi Jolly acure ngo uyu mugambi mubisha ngo nanone hari ibyo yari yarumvikanye na Prince Kid bitagiye mu buryo gusa uyu Mutesi Jolly nkaho ku rubuga rwa Instagram akurikirwa n'abarenga 365,000 we agafollowinga abasaga 971 kuri posti ze nyinshi 268,000 nawe hari amafoto amwe namwe agenda asangiza abamukurikira ariko nanone hari byinshi agenda ashindwa agenda aterwa amabuye n'abamukurikira cyangwa se n'abantu benshi cyane hariho cyangwa se abanyamakuru bamwe na bamwe bagiye batandukanye bakora muri showbiz bagenda bamukoresha ibiganiro ntabwo bakunze kubimubazaho niyo ugerageje kumubaza kuri iki kibazo cye cya Prince Kid ahita agica ku ruhande gusa nanone murabizi atukana yita abagabo ngo ni inyana z'iki namwe murabizi iki gitutsi yaje kubatuka ntabwo nagisubiramo ngo hari abantu baba inyana z'intuza ngo mu buzima bw'abantu aha nta wamenye ahuko nanone indi nkuru ni uko uyu Mutesi Jolly indi nkuru nayo imuvugwaho yakomeje kugenda aterwa amabuye cyangwa se yatakwa n'abamukurikira ko atigeze yifuriza Prince Kid ubukwe bwiza nanone uyu wabaye Miss Rwanda mu 2016 akaza kuba akurikirwa na Miss Iradukunda Elisa uyu 2017 ari nawe mugore wa Prince Kid nanone uyu Mutesi Jolly akomeza kugenda avugwaho ubugome bugiye butandukanye ko nk'intandaro yo gutuma uyu Prince Kid atabwa muri yombi nanone akaba akomeje gushinjwa gutuma ko Prince Kid ashobora kuba agiye gufatirwa izindi minsi 30 bitewe n'uyu Mutesi Jolly ni amakuru akomeza kugenda avugwa mu myidagaduro muri showbiz gusa reka tubikomeze tubihange amaso kuri iyi tariki ya 30 ubwo Prince Kid azaba aburana urubanza rw'ubujurire dore ko urwo yari afite mu minsi yasize rwaje kuba rusubikwa reka ngushimire wowe twabanye muri iyi nkuru kugeza ku musozo wayo ndagushimiye Imana ikomeze ihaze kwifuza kwawe.
nimba kandi wanakanze subscribe kuko nizajya iguhereza ubutumwa muri telefone yawe ukwereka inkuru twasizeho munsi kuwundi ujye uyimenya mu banyuma kuko icyambere ni amakuru ndabashimiye.